Mwana we, nari ngiye gupfa, nari ndodotse. Siko se y'abandi nyujuje di, wagira nari ndi guhitwa cyane. Ejo ni ibiki nariyera? Wasanga kandi ari bya biteke bangaburiye, dore ko nari meze nk'umudurumu. Ha, ibintu byo kurya amateke barabimbujije. Noneho hari ukuntu yaryaga ameza, ugahora uturuka myagagura nk'aho uri nk'imbwa. Ntabwo nzongera, ni ukuri pe. Noneho ruriya rwana rwo nsanze muri toilette rusutarayemo, he bazi no kuyikora. Ha, mbese buriya ntabwo biriya byana ari byo binyaga hejuru, ko ari byo bimeze nk'ibigoryi ahantu hose bigenda binyama? Dore n'ejo rero nasanze mu bishyimbo byanjye byaraneyemo. He, hari n'abahabajyanye, hari n'abihabanye, bizagira ngo ntabwo ndiwe. Umuntu azaje aravuga ngo agiye gucukura toilette, aje arayihitwamo wenyine, abandi baze baje kuyihitwamo mu ruhe rwego? Mu ruhe rwego ko ari njye wabaza ngo nzaje ndayipangururamo njyenyine, ngende nyisutararemo njyenyine, ubundi nyipangururemo, nyividuriremo neza neza nyine mu nnyo nagemo. Umuntu aza ari kuvuga ngo agiye kuyinyamo mu ruhe rwego? He, hazagira uwo nongera gusangamo azambwira icyo yagiye kwendayo. Buriya barankinishaga bakagira ngo njye ndagafu k'imvugwa rimwe, nanamuhekenya gutya ku mabyi ganjye gangera, oya, ku mabyi ge aba yavuze ngo aje kunyamo, namuheramo nyina. Ha, namuheramo nyina. Njyewe ntabwo ngiye yaza aje kunyipangaho ukuntu ukumva aya mabati gaguze angahe? Ibintu by'ibigoryi gusa bitabanza ngo binarebe ngo umuntu niba yikoreye inero rye, sibyo, ni iryo kunyamo wenyine, nta mpamvu yo kugira ngo undi muntu aze kugira ngo guhitwamo. Muje mubimenye. Kanongere bana, ko ndi kumva nongeye gukubwa, kanje kongera kunnya. Ayi ayi, wowe. Bana, nayujuje kuriya yegegegege. Oh ye, ko namenya kunnya.